uzangirire ku murwayi akireba, akibasha kureba basi abarebe, asigaranye ijisho rimwe. Umuntu wa mbere ndi buhereho ni Israel Mbonyi, wenda ntabwo yabona umwanya. Hangana imitsi, hangana no kuri ariko nabanyizereyemo umusitari, ariko nkabona nta kintu nabikoraho. ihangane no kuri imitsi. Amaji the Black wahamagaye kangahe? Hangane no kuri. Uzangire ku murwayi akireba. Hangane. Uzangire ku murwayi akireba. Hari abandi bantu dukorana Dashima, twahuye rimwe ariko urumva kubera ukuntu anyizereramo Desire, aba yumva wamubaza wabazana abazi ko tuziranye, abazi ko Dashima urandebera umwana, uzaze umusuhuze gusa bazi azatawe yarababonye. Ibintu birambabaza njyewe. Birababaza mani. Uri utarajye kwa muganga urumva ngo urebe ubuzima bwaho, urebe abantu babaho ukuntu baba bameze. Mani nk'umuntu yaguhamagara hagurutya ntumwumva. Ihangane arimba wihangane. Mani boro birababaza mani. Ihangane wirira. Impamvu byanangoze ku mutima mani nabibayemo mani genda biza. Ariko wirira ihangane dukora ikiganiro tugisoza. Mubi kibazo mba nibaza. Ku umusitari no kudasura umuntu urwaye. Oya nta hantu bihuriye. Ku umusitari no kudafasha umuntu uri mu bibazo. Ese umuntu abaye umusitari bimwambura ubumuntu. Amaji the Black. Ku umusitari bikwambura umuntu. Israel Mbonyi. Ese kuba uri umuramyi, kuba wafata umwanya ukajya kureba umuntu kwa muganga, byumva rero uze ngo bitunaniza iki? Yego. Ko bitagombera amashuri. Yego. Ndetse ko bidasaba amafaranga. Ko bidasuzuguza ubigize. Yes. Amaji the Black bikunaniza iki? You already know me, my people out there from Kigali, Rwanda. Call me the teacher in the city, the vibe and the fiesta, the leader in the jungle, the dream and the struggle, the seeker in the story. Unite rutikanga, rutijanda, rwema w'intwari mbarushimana. Ndi shongore bareba mu ikotaniro nkaba rutikurashorwa amabuka, abanzi banyita umuhungu w'umuhanga ku muheto. Nahize n'abato ariko iteka iyo mpuye n'abasaza. Turahuza. Mbandi kumwe na Lucky umeze neza? Meze neza ndashima Imana. Buriya narabivuze ngo iyo ubyutse mu gitondo kumva urahumeka, ukabyuka ugafungura ugasohoka, buryo Uwiteka nta cyaba atakoze. Hari ababa babyifuje ibyo bintu ntibabibone. Uwo munsi wabonesha amaso, hari ababa batashoboye kugira gute? Yego. Kubona. Ni nayo mpamvu turahangaha. Turi hano kubw'umuvandimwe Mitsutsu. Nje gushimira abantu. Ejo bundi ndumva ariko wa kabiri nimugoroba nibwo ndimo nsaba abantu mbabwira ko nje gutabariza Mitsutsu. Nyuma yo kubona umuvandimwe we uko ameze, nyuma yo kubona uko iminsi igenda yicuma, ariko uburwayi burusha kugenda buba bubi kurushaho, nagize ndicara nsaba abantu bakomeye muri no show busy y'u Rwanda, barimo Irene Murindahabi, barimo Scovia Mutesi, barimo Babu Rwanda, barimo Isimbi TV, barimo Kiramani, barimo ko twabavuza ariko barimo ba Irene. Mbasaba ko wenda birashoboka ko ntago bavura, ariko mbasaba gukora ibyo bahise bakora bukeye bwabo. Ushatse kuvuga uti barakumviye? Njyewe bashaka ko batarumviye njyewe, ariko bakumvira Imana. Kuko ibyo nabasabye muri urya mugoroba ndi kubabwira mwafashije, wenda njyewe ntabwo ndagira community nkuru nk'izabo, ariko ndagira izina nk'iryabo, ariko narabasabye ko nanabataginze ndanazibohereza bamwe muri bo abo mfitiye amanimero, ndabibohereza nka Scovia Mutesi namwohereje, haranabibona. Icyashimishe kurutaho nuko mu gitondo cyaho yazindutse abikora. Ugize uti ni wowe watangije campaign yo gusabira ubufasha Mitsutsu
maze abantu barayoboka kubera ko ntekereza ko ndi mu ba mbere babikoze rwose kuba ndi mu ba mbere iyi niyo mpamvu nanjye mvuze ngo ni wowe watangije iyi kampeni ku mugaragaro kubera ko ari igihe umuntu ushobora no gusanga wenda barabikoze mbere yuko ngiye mbisohora ariko ndi mu ba mbere kuko nanabitaginze bukeye bwaho mu gitondo mbona babikoze kandi ikizana nabonyemo nuko hari abantu batangiye kumamagara bari mu kunsaba cyane cyane nk'abadiaspora n'abasuhuza abantu rwose bankurikira baba mu bihugu byo hanze batangiye rwose bari mu kunsaba nimero bakamwe ati dufashe utubone nimero tushyireho hari no wansabye amwe ati nawe ya nimero yari yayibuze ngo ayohereza abandi bantu bakomeze bamushyigikire birashoboka ko muvandimwe uburwayi afite nubwo tutaramenya ngo ubu burwayi ni bwoko ki kuko ari mitsutsu ntagazi ngo iyi ndwara ni bwoko ki ese n'abaganga byarabayobeye anayo kibazo afite aravuga ati wenda birashoboka ko dushobora no kubona amafaranga yo kumuvuza ariko se turamenya tuvuza iki ariyo mpamvu twasabye abantu kubishyira ku karubanda ngo babivugeho babwira abantu niba hari umuntu wabuzi iyo ndwara wenda waba warayirwaje waba se yararwaje iyo ndwara akayivuza igakira cyangwa se yaranayirwaje ariko bikarangira namuhitanye atanga amakuru aduha amakuru tumenye ngo basi umuvandimwe uburwayi bwe n'ubuhe twamufasha dute yakira gute okay wowe nka Mbarusha Alex je nkunda kwivugira Alex Mbarusha Alex arimba byose ni kimwe ubundi igitekerezo cyo kwicara ukavuga ati uno muvandimwe reka musabira ubufasha buracyaturutse muvandimwe buriya byose bituruka kuri sympathy nje nyuma yo kureba uburwayi bw'uriya muhungu nkareba uburyo cyameze numvishe shenjaguritse na sheshurumeza mbonye uburyo twese dutunzwe no kurya cyane ibiryo rwose nibyo bitugize buriyo umuntu ajya kubonamo ibiryo yego nabonye uburyo cy'umunwa wumeze ndebye buryo ki adashobora kuba kwasama ngo ashyire ku munwa atamire ndebye imibereho ye ndebye uburyo isura yangiritse numva agahinda karanyishe ndebye amarira mitsutsa arimo kurira ndavuga nti ko mitsutsa ari umuntu munini ko yashimishije abanyarwanda yego ko yakoze komedi igihe kitari gitoya ko hari abantu benshi bamukunze cyane ino community afite ko nanjye ndimo tumumarira iki yego ndavuga nti birashoboka ko wabona ibihumbi 5 birashoboka ko wabona ibihumbi 10 ariko ntacyo wabikomeza ukabigumana nta kintu bikoresheje igihe nta makuru wamenye ndavuga ni rero ikindi hari abantu bakuru barimo ba Irene barimo ba Scovia barimo n'abandi bose twavuze icyo gihe ko mbona nta kintu bino bintu barimo kubikoraho kandi hari ikintu bagombye kuba bakora ndavuga ni ubushize narifite ubuhamya bunagaragara ubushize bose babireba Theo arwaje umugore we hari icyo abantu bakoze kandi nyuma y'igihe gito tubona impinduka tubona amarira ya Theo ahindutsemo ibyishimo haravuga ati umurwayi wanjye ari kuvurwa kandi kubona impinduka ndavuga ni why not twakongera tukabikora naho igitekerezo cyaturutse ndavuga ni nge ni wowe ni Scovia ni Irene ni runaka tugomba gukora bino bintu isi yose ikabimenya kubera ko buriya ikintu cya mbere n'amakuru iyo uza amakuru iyo ibintu byamenyekanye abantu ibintu n'abantu kandi abanyarwanda tugira umutima wo gufasha ndavuga nta kuntu uyu muntu tutamufasha tukagera ahantu tumukura mbere yuko tuva kuri iyo ngingo wenda ya mitsutsu ngira ngo abantu bari kugenda bayibona biri guca hirya no hino ndagira ngo umbwire abantu twahamagaje cyangwa se twakorinze kugezana n'uyu munota bakaba barinangiye tukaba nta reaction yabo twe twabona reka nifashishe ino video hanyuma reka dusoreze kuri kino kintu umurwayi wanjye hari mu kiganiro na Irene hari abantu akunda nanavugishije yego muzangirire ku murwayi akireba akibasha kureba basi abarebe asigaranye ijisho rimwe umuntu wa mbere ndi buhereho ni Israel Mbonyi wenda ntabwo yabona umwanya hangana imitsi hangana no kuri ariko nabanyizereyemo umustar ariko nkabona nta kintu nabikoraho hangana no kuri imitsi Amag the Black wamagaye kangahe
ihangane ni ukuri. uzanyereka umurwayi akireba. Ihangane. uzanyereka umurwayi akireba. hari abandi bantu dukorana Dashima twahuye rimwe ariko urumva kubera ukuntu anyizereramo Desire aba yumva wabazana abazi ko tuziranye, abazi ko Dashima urandebera umwana uzaze umusuhuze gusa bazi azatawe yarababonye byanshimisha. ibintu birambabaza njyewe birababaza mani buri utarajye kwa muganga urumva ngo urebe ubuzima bwaho, urebe abantu babaho ukuntu baba bameze. mani niho umuntu yaguhamagara hagurutya ntumwumve. ihangane arimba we, ihangane mani boro birababaza mani. ihangane wirira. impamvu byanankoze ku mutima mani nabibayemo mani ngenda bizi. ariko wirira ihangane dukora ikiganiro tugisoza. Mubi kibazo mba nibaza. Nk'umututsu hano yaravuze ati Dashima Ama-G The Black nguhamagaye kanga. Ibaza umuntu ararwaye ari mu bitaro kuba ati wambabariye ukangeraho. Yego. Urumva? Ukanga akaguhamagara rimwe akaguhamagara kabiri akaguhamagara gatatu. Ngiye ikibazo nibaza ese ubu nibwo buzima bukwiye kuko bw'abastari? Kuba umusitari no kudasura umuntu urwaye? Oya nta hantu bihuriye. Kuba umusitari no kudafasha umuntu uri mu bibazo? Ese iyo umuntu abaye umusitari bimwambura ubumuntu? Ama-G The Black. Kuba umusitari bikwambura umuntu. Kandi ubu ngubu birashoboka ko uyu muvandimwe urwaje ejo nagira gucyo wenda Nyagasana akamuhamagara, abantu bazagenda bajye kumva bajye gushyingura bahurura na makamera baze rwose bahagarara mufate mu mugongo. Umuntu wagukeneye akiri muzima uzaza kumureba umushakaho icyo atakiri muzima. Yagukeneye akiri muzima ageraga ku kirebe kandi ubu ngubu kumva yuzajyayo nubwo atari byo bintu twifuza. Israel Mbonyi, ese kuba uri umuramyi, kuba wafata umwanya ukajya kureba umuntu kwa muganga, ubundi Imana iravuga ngo dusura abarwayi, tugira umutima ukunda, dusura abarwayi, twifatanye n'abababaye, twishimane n'abishimye, turirane n'abarira. Buriya kuko Israel Mbonyi wenda njyewe cyo kurira Mbonyi wenda namugarukira ari mu Rwanda, ashaka kuba ari muri tour, sinzi niba yaravuye muri za Belgique. Buriya mu bantu tugira no mu Rwanda Mbonyi njemba numva ataba no mu Rwanda kuko buriya ni umuntu ushobora kubona rimwe nko mu mezi nk'umunani cyangwa nko mu mwaka. Aba mu Rwanda ariko agira akazi kenshi yego, ariko nje wenda Mbonyi we impamvu mugarukiramo, ariko ntabwo yabura nk'iminota 10 yo kujya kureba umuntu. Impamvu mugarukiramo nuko we atigeze anamuhamagara akavuga ko bataranabonana, ariko nk'umuntu babonanye. Kuko Mbonyi buriya ni umuntu uri kayindi byatare, ni umuntu ugira umutima mwiza wicisha na bugufi, uretse nyine kuntu kuba prestige ye n'icyubahiro cye no kutagaragara kenshi. Oya Mbonyi ntago yakwanga kubikora, ahubwo wenda haba hari impamvu runaka kandi ariko nawe uhereye none aha Mbonyi tugwamagaye kangaye Mbonyi gera ku muvandimwe. Yego Mbonyi gera ku muvandimwe ugende, birashoboka ko Imana yagukorera mugamuramburaho ibiganza, kuko si rimwe kandi si kabiri ndetse si gatatu Mbonyi hari abantu bakira kubwe. Yego birashoboka ko iriya ndwara yabuze yayobeye abaganga, yayobeye abahanga, yayobeye abandi bantu ushobora gukoraho Imana ikagukoreramo agakira. Yego Dashima Mana yanjye Dashi nawe yarasuzuguye, sinzi niba nabyita gusuzugura none sugo ni ariko ntitukazaye dufata ibintu ngo tubyoroshye. Nimba umuntu ararwaye aragukeneye kubera icyo udashobora kujya kumureza, sinzi niba twabyita gusuzugura, none se ni iki? Ariko hari indi nyito umuntu ashobora kubishyiramo, ariko niba umuntu kwirengagiza se hari ikintu abantu tuba tugomba kwitaho no kumenya. Igihe umuntu iyo umuntu ari mu byago cyangwa ari mu bibazo agatabaza, ari mu bibazo, umuntu umutima we ujeho mu bambere, yego uriya muntu abadasanzwe kuri wowe.
iyo umutima ugasanga wenda wagize nk'ibyago wenda ukoze nk'impanuka uraguye ako kanya ukabatura telefone umutima ukavuga ngo hamagara runaka yego uzi iyo umuntu umuhamagaye yarangiza akagutenguha biriya bintu birababaza niho hava za depression yego birababaza cyane Dashimu harabura iki ujye kureba umuvandimwe Dashimu usoza kare akazi kare uzirengagije basi umunsi umwe nuva ku kazi gufata iminota 15 20 ukajya kureba umuntu byumva rero uze ngo bitunaniza iki yego ko bitagombera amashuri yego ndetse ko bidasaba amafaranga ko bidasuzuguza ubigize yes amajide buraka bikunaniza iki Dashimu bikunaniza iki Scovia Mutesi nibyo warakoze ariko bya kureba uriya mwana ukigaruka kuri Scovia Mutesi ndumva nge twamwongerera akazina ku mubyeyi n'umubyeyi muri ntago afite oya n'umubyeyi Scovia Mutesi kubera ukuntu yahise ajya muri kiriya kibazo kandi agahita yaritabye kandi hari rezilita nziza nubwo wenda nyuma yuko bigenze kuriya ndumva Mitsutsu ejo wenda aragaruka akagira ubundi nyuma y'iminsi runaka akagira ibyo tubwira ati wenda nyuma yuko bigenze gutya hari impinduka nabonye yes kandi mana yanjye Mitsutsu rwose ubona ko abyamukoze ku mutima avuga ko hari n'abantu ashimira barimo twebwe aradushimira itangazamakuru arashimira abakontenti kureta kuko baramufashije na n'ubu kandi bakigera gute bakimufasha ariko abantu mu mpande zombi rwose nta kintu bidutwaye kuba twafasha iki umuvandimwe mana umubiri ni ubusa uwusige uwambike uwukenyeze uwukarabye uwusokoze ariko within 0 seconds within 0 what second ushobora kubyuka wabaye yego umuvandimwe ntako atagize yaravuje muri Faisal yaravuje Kanombe yaravuje Masaka yaravuje CHK ariko ubuzima bw'umuvandimwe bukomeza kugenda burushaho kugenda buba bubi pe bugenda buba bubi nje wenda ku bantu batamuzi turaza kwifashisha isura ye kw'abantu nabonye hari abantu benshi bari kugenda babikritikaho bavuga ngo Mitsutsu ngo ni yandi ngo ni prank sha komana yanjye si abantu tuzabagere dute koko ikibazo ni kwakundi nyine abantu rimwe namwe nizi mbuga zizadukoraho kuba mu bintu nyine ugasaba wakoze amaprank menshi mu Kinyarwanda bavuga ngo umwana murizi ntaga kurwa urutozi hari abantu bagiye bavuga ngese koko ngo ni ibyanyabyo bura hari umuntu utari wabyemera hari abantu no kuvuga ngo ni prank ngaragira ngo yibonera amafaranga kuko wajya gukora prank mwabaye mute kwa muganga wajya muri prank ukajya kwa muganga ese byaba ari prank Mitsutsu amaze igihe kingana icyo adakora nihagira ujya kuri Mitsutsu comedy urebe kuri YouTube channel hashize amezi adakora menshi cyane iriya channel yishyize ku isoko ngo ayigurishe yego gusa byiza abavandimwe nka Nyakiso baritambika ariko moto ye yamaze kuyigurisha moto yaragiye moto ya Mitsutsu yarayigurisha imodoka ko nagwa yayikoraho yaragurishije ni imodoka yarafite company yakodeshaga imodoka hariyo mu kibona se yamamaza na ya modoka ye yarayigurishije byararangiye ayiwe bivuze ngo ahageze ari gusaba abantu ari gutaka bavuga ati ni mumbabarire mumfashe ndebe ko navuze uyu muvandimwe yakoze ibyo ashoboye yakoze uko imbaraga ze zingana ariko imbaraga zageze gute zarashize ndagira ngo nongere nibwirire abantu badukurikiye ko umuntu ushaka gufasha Mitsutsu cyangwa se kumusura ni nimero ni 078 19 67 ibaruye kuri Kazungu Emmanuel nibwo bufasha twe dufite abe 500 abijana abicyatana abe 200 nta nkunga iba ntoya urakoze cyane niba ukunda Mitsutsu niba yaragusekeje niba yarakunejeje kabone niyo waba utanamuzi ubimenye kano kaya tukubwiye icyambere ga n'umutima icyambere n'umutima yego kandi Bibiliya nivuga ko ngo ibiganza bitanga ari byo byakira kuruta cyane ko ari byo nibyo byakira kuruta niko handitse ibiganza bitanga byakira gusumba donc iyo nutanga 1,000 yego wewe watanze 1,000 Imana ikugenera ubundi buryo bwinshi bwo kuzabona arenze 1,000 watanze iragukubira yego Nijo numva aricyo twabwira abantu. Ubwo rero abantu mwandikisha ubutunzi mu bwami bw'ijuru yego mufashe cyane ko biri no mu bintu Imana nyine inadukangurira urukundo hagati yacu
buriya iyo ufashije umuntu ngo ububitse ubutunzi ahatagera iki ingesi n'inyenzi n'inyenzi yego mwarikisha ubutunzi bwanyu rero dufashe Mitsutsu turebe ko hari icyo twakora njye umuvandimwe numva nshaka kubona uyu muvandimwe yarakize pe Yes, namwe yarakize mutabyifuza. akongera agashima Imana tukabona ko yakize nubwo hataramenyekana ngo arwaye iki mu by'ukuri exactement Yes. ariko birashoboka ko udukurikiye wenda warwaje iriya ndwara ese Yego. wabonye umuntu wayirwaye cyangwa se waranamurwaje birangira adakize arapfa Yego, ariko yego. urahari mudufashe uriya muvandimwe turebe niba yavurwa akagira ate Agakira. nizere ko abantu bagiye kubikora kandi abantu banje ndabizeye reka tubashimire yes